Jina la Mungu wetu lipewe sifa. Tutasimama kwa kuanza ibada yetu. Zaburi ya 121. Tutaanza na ibada yetu katika jina la Yesu Kristo. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Nuhurira amaso yanje ku musozi, gutabarwa kwanje kuzava he? Gutabarwa kwanje kuzava ku Uwiteka waremye ijuru n'isi. Ntazakundira ibirenge byawe ko biteguza, uri ukurinda ntazahunikira, dore urinda Abisirayeli ntazahunikira kandi ntazasinzira. Uwiteka niwe murinzi wawe, Uwiteka ni igicucu cyawe iburyo bwawe. Izuba ntirizakwica ku manywa cyangwa ukwezi nijoro. Uwiteka azakurinda ikibi cyose, niwe uzarinda ubugingo bwawe. Uwiteka azakurinda amaja n'amazi, uhereye none ukageza iteka ryose. Karekezi arasenga kudushanya amateraniro yacu. Karekezi ataomba kuanza ibada yetu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Data twese uri mu ijuru, igitare cyacu kandi mana yacu. Uwiteka Mana nzima, Uwiteka Uhoraho, izina ryawe ryabukiranye. Tugushimiye ko watubereye umurinzi twese mu minsi yo kubaho kwacu, n'uyu munsi ukaba wawutwongereye, wakoze wadukorera. Uri we gukiranuka kandi Imana ishobora byose, uri Imana yehova cyane. Nta handi agakiza kari izina twahawe izina dukwiye kubwirizwamo usibye izina ryawe. Ni muri iryo zina tubona gutabwa kuva mu ijuru, ni muri iryo zina tubona kunesha, ni muri iryo zina amaguru yose aba mu isi apfukama mu iryo zina. Nyagasani tugeze imbere yawe, nta musozi wera n'umusozi wera ariko umanukiye. Ndagusaba ngo umanukire hano hantu mwami. Nyagasani tuzanye imitwaro yacu imbere yawe, kuko wavuze ngo muze abarushye n'abaremerewe urabaruhura. Niyo misabato yacu wavuze ngo uri muri wowe abaruhutse. Amen. Twaje tugukeneye tukubona, twaje tugushaka ibicumuro byacu uduterere mu nyanja kure. Ntutoreye ibyaha mwami, ahubwo uturebe mu maso. Amen. Turakwinginze kandi aya materaniro y'uyu munsi tuyashyize mu biganza byawe, kugira ngo umwuka wawe umuyobozi waduhaye kuba ikimenyetso ayobore ibiterano byawe. Tubitangire mu izina ryawe, tubiheruke mu izina ryawe. Ubuyobozi bw'umwuka wera buze gukurikirana. Nyagasani imyuka mibi y'abashaka kugera hano mu izina rya Yesu Kristo turayihagaritse. Dusabye umutekano w'ijuru n'uburagikomera kugira ngo igaragare hano. Amen. Bana natwe kandi kuvuga kudufata na porogaramu zose dushyize mu biganza byawe, kuko tubisabye umurimo wacu mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Duhagaze mu ndirimbo ibiri ya gatatu ziricara, gatanu n'amakuru